ndimo vangu no mukinyi umaze kubaka izina rikomeye muri sinema nyarwanda kubera ubuhanga afite mu gukina filime bikaba bimaze kumufasha kwigarurira imitima ya benshi mu gihugu cy'u Rwanda dore ko amaze kubakimenya bose. Nose ubundi hari ikintu twakugize ntacyo mwangiza ariko njya kuza mwiyambarisha ibintu by'ubusuru tumeze gutya mujyana musebya abantu wowe uzi nk'umunyamahanga waciye akabona uri kugenda wembagishwa none nagize ngo muranaziranye kumira nubwo musiranye umuntu ushinzwe ubundi twakugize turaziranye singenda kuva mu murenge wa Gikonda mvura mu karere ka Rusizi mu ntara y'Uburengerazuba kugera mu murenge wa Gatebe mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru. Uyu mugabo hose arazwi yitwa KILLAMAN. Kuva ku kazi k'ubu DJ atanga filime n'indirimbo kuri memory card ku muhanda kugeza kuri YouTube filime yitwa My Heart imaze kwigarura imitima ya benshi. Aha hose arazwi n'umugabo utarigeze yoroherwa na gato n'ubuzima, ariko ifunguye page ye y'ubuzima bw'urukundo nibwo ubasha kumva neza ubuzima bugoye yanyuzemo. Twangiye umwami Samuel aha ni kuri NGS inda. KILLAMAN amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Niyonshuti Abuduru Yannick, akaba yaravutse ku itariki 3 Gicurasi 1994 akavukira mu mujyi wa Kigali ahazwi nko mu Biryogo. Inkuru y'urukundo rwe n'umugore we Umuhoza Shemusa itangirira ku muhanda ubwo yabonaga Shemusa aje gusura inshuti ye yari ituye hafi yaho KILLAMAN yakoreraga akazi k'ubu DJ. KILLAMAN akibona Shemusa yatunguwe n'ubwiza bw'umukobwa yari abonye, maze ahita atangira gutekereza uburyo ki yazamugeraho bitamugoye kuko yari umukobwa mwiza byari bigoye kumuvugisha muri ako kanya. Mu kanya nk'ako guhumbya kibaza icyo kibazo yahise yibuka ko inshuti Shemusa yaraje gusura yari isanzwe iza gufata filime kwa KILLAMAN. Nibwo yigiriye inama yo kwegera ya nshuti ya Shemusa ahisaba ko yazabahuza maze bakaba inshuti, maze nawe akajya amuha filime zo kureba ku buntu. Maze umukobwa w'inshuti ya Shemusa nawe yemeye kubahuza, KILLAMAN ahita abona pasi gutyo. Nyuma yuko bamaze kumenyana, ya nshuti ya Shemusa imaze kubahuza batangiye kugenda baganira gake gake, ibintu bitangira kugera kure ndetse biza kugera ku ngingo yuko KILLAMAN aza gusaba Shemusa urukundo, ariko Shemusa aza kumubwira ko agomba kumuha umwanya akabitekerezaho kuko nawe yafashe undi wo kubitekerezaho. Hashize iminsi 4 nibwo Shemusa yongeye guhura na KILLAMAN. KILLAMAN wari ufite ubwoba bwinshi bwo kwakira igisubizo yari agiye guhabwa, ariko bidatinze atamugoye yaje kumwemerera, urukundo rurakomera, umubano wabo ibintu biryoshye waje gukomeza ugenda ugana imbere. KILLAMAN agahora ashimira Asiya ya nshuti ya Shemusa yaje kubahuza. Urukundo rwakomeje kubaryohera nk'abantu bari mu rukundo, namwe murabizi barasuranaga babwiranaga buri kimwe, dore ko KILLAMAN yakundaga uyu mukobwa kurenza abandi bakobwa bose yaba yarigeze gukunda mu buzima. Umunsi wari umwe ubwo KILLAMAN yari yiteguye gusohokana n'umukunzi we, ariko maze umukunzi we Shemusa akaza guhindura gahunda amubwira ko adahari yagiye ikibungo gusura nyirakuru byara mama we, kumbe amubeshya yibereye mu rugo. Ibyo byaje kurakaza KILLAMAN, dore ko yatumiye inshuti ze zose za hafi ngo basangire ari kumwe n'umukunzi we. Ariko KILLAMAN ibyo bintu byaramubabaje kugeza n'ubwo Shemusa yagiye amuhamagara kuri uwo munsi, ariko akanga gufata telefone kubera agahinda n'uburakari yari afite yari amaze kumutera.
Shemsa nawe yagumye guhamagara Kiramani, maze undi nawe yanga gufata telefone, ahita yigira inama yo kumwandikira message yagiraga iti basi sheri wambabariye nkakubwira ikintu kimwe cya nyuma. Nuko Kiramani afata telefone ye aramuhamagara. Mu ijwi rituje Shemsa yahise abwira Kiramani ati sheri urabizi nubwo warakaye utuvugana ndatwite. Kiramani yabaye nk'ukubiswe n'umwuba muri ako kanya, amahane yose yari afite ahita ashira. Nuko nawe niko kumubaza ati sheri koko uratwite? Undi nawe aramubwira ati nukuri ndatwite, nipimye nsanga ntwite. ibintu ni bombo chokola sufa aho kabici kabyere kaze kare no kuntu nateye imbere mwana fiti base nini nirwa nidumba guza mu contract sufa sawa kabyere kaze kabwire musebani. Dore rero iri ni ryo ryari ribaye itangiriro ry'ubuzima butoroshye kuri Kiramani. Usibye no kubona ibyo kurya, byari ingume kubibona mu buzima bwe. N'inzu yabagamo yayibanagamo n'inshuti ze enye, kuko ntabwo yari akagize ubushobozi bwo kuba yajya gukodesha inzu ye ya wenyine. Kiramani akimara kubwirwa iyo nkuru yuko uwari umukunzi we atwite, kandi nawe ntiyabishidikanyaho kuko yari azi ibyo yakoze, yaricaye atangira kwibaza ibimubayeho biramuyobera. Atangira kubunza imitima aho yari yicaye mu rugo. Bidatinze babahungu babanaga na Kiramani baba barahageze baratashe. Icyakubwiraga ko batashye bazaga batera story y'umunsi, buri umwe avuga uko umunsi wamugendeke bishimye cyane. Ariko kuri Kiramani story bari bamuziho, yari umuntu ukunda gusetsa buri gihe. Batunguwe no kubona uburyo yari ameze. Umwe mu babanaga nawe witwaga Prince yaramubajije ngo Kira byakugendekeye gute ko mbona utishimye? Undi mu kumusubiza aramusubiza ati byihoreresha Shemsa aratwite. Akivuga iyo nkuru babahungu bose babanaga na Kiramani baguye mu kantu, maze mu ijwi rituje Kiramani ati nakundi ngomba kumutunga. Nabo kumusubiza bamubwira ko bidashoboka. Aturabizi kurya hano ni ingumi, urabizi turya rimwe ku munsi, turya nimugoroba iyo dutashe, ubundi ni ukwirwanaho. Nturashobora gukodesha inzu ya wenyine ngo ugiye kuzana umugore? Ati ibyo ngibyo ntibishoboka. Iryo joro Kiramani gusinzira byaramunaniye kubera kurara abunza atekereza uburyo ari bubigenze. Gusa yari yarakuranye intego ivuga ko atifuza kuzabona umwana we arerwa n'undi mubyeyi utari we, kandi akaba yari afite principe yavugaga ko atagomba guhunga ibibazo, ahubwo agomba guhangana nabyo. Ikindi kandi yakundaga Shemsa urukundo rumwe rw'ukuri. Bwarakeye Yannick arongera, cyangwa se Kiramani arongera aratekereza gusa inshuti ze zimugira inama yo kuba yakitorokera akigira i Bugande akisangirayo mama we, dore ko ariyo yari yituriye. Ariko ibyo byose Kiramani ntiyabihaye agaciro, ahubwo yemeye gufata umwanzuro wa kigabo udafatwa n'abasore benshi. Yiyemeza gutunga Shemsa nubwo yari mu buzima butoroshye. Ubuzima nta kintu na kimwe yigiriraga, dore ko n'imashini yakoreshaga mu budije muri icyo gihe yari iy'umuntu wamutije akajya amuverisa. Ariko muri ako kanya agitekereza ibyo byose yaje guhamagarwa na Shemsa amubwira ko mama we amaze kumwirukana mu rugo, akamusaba gusanga uwamuteye inda. Muri ako kanya nta kindi gisubizo Kiramani yari afite usibye kumubwira akamusanga muri ya nzu yabagamo n'inshuti ze uko arenye, maze bakabanamo igihe gito, maze nyuma yazabona udufaranga akajya kwibana n'umukunzi we. Kandi koko niko byaje kugenda. Mu kwezi gukurikiyeho Kiramani yagiye gushaka inzu yo kubamo n'umukunzi we, kuko ntabwo ari kuguma kubana n'abandi
bantu mu nzu imwe kandi we afite umugore yari yarangije kuba umugabo. Ubuzima bwari bukomeye kuri uyu mugabo, bwari ubuzima butoroshye na gato ku muntu wari ukiri muto cyane, ntacyo arageraho, nta kazi gafatika yari afite ashobora kubonamo amafaranga ari kumutungira umuryango. Bwari ubuzima butoroshye na gato. Ubundi dore ko KILLAMAN anavuga ko bamaze hafi imyaka 2 barya kawunga, ariko akajya abesha umugore we ko ari uko ayikunda, ahubwo nuko nta yandi mahitamo yari afite, cyangwa se afite ubundi bushobozi bwo kuba yahaha ibindi biryo. Kawunga niyo yari ihendutse yashoboraga guhaha. Ubuzima bwakomeje kugorana kugeza n'ubwo umugore we yagiye kubyara arimo nyirinzu amezi 4 y'ubukode. Kandi ikindi cyaje kumutungura n'uburyo umugore we yaje kubyara mbere y'amezi 2 yaho yo yari kuzabyariraho. Ibyo byaje bimutunguye kubera uburyo atari yayigeze yitegura na rimwe. Nta mwenda, nta bikoresho, na bike yari afite byo gufasha umugore we mu gihe cyo kwitegura kubyara. Kugeza ubu KILLAMAN ni umwe mu bantu bafite umuryango wishimye. Uzajya ubona amavideo menshi apostinga ku mbuga nkoranyambaga ze agaragaza uburyo abanye n'umuryango we, nubwo yanyuze mu buzima butamworoheye. Gusa iyi nkuru ushobora gukuramo amasomo menshi agiye atandukanye y'ubuzima, cyane cyane ku basore batera inda abakobwa bakabihakana bakabasiga bonyine. Nubwo ntacyo waba ufite, ntibivuze ko mugenzi wawe mutabana mu buzima bubi mubayemo, gusa nyuma bikazagenda neza. Reka dusoreze ahangaha. Njye nitwa Ngirumwami Samuel. Reka nkwibutse niba wadukurikiye kandi ukaba utakanze subscribe, kuki ari cyo gihe cyo kuba wayikanda kugira ngo tujye tubana mu video nyinshi tuba twaguteguriye. Ciao ciao, Imana ibarinde, ndabakunda.